Urukundo, umurava, ikinyabupfura, ubufatanye, gukorera hamwe, gukunda Imana no gusenga, gukora cyane, ubutsinzi, inshuti n'imico myiza. Ibyo ni byo tumushimira. Twabanye neza, yaradukunze natwe turamukunda. Byagaragaje ko twabanye koko. Mu mafoto meza amuranga, agaragiwe n'ingabo zigaragara ko zifite imbaraga koko. Natwe basaza be ntituzamutenguha. Watweretse ibirori, waduhesheje ishema mu bandi. Urukundo, umurava, ibyo natwe tugomba kukwereka. Amafoto meza agaragaza ko twishimiye ubukwe koko, twarabwitangiye, twagerageje buri kimwe cyose kugira ngo bigende neza. Aka kanya ndashimira mushiki wanjye nkunda cyane, Mukandayishimiye Christophe Donata, aho uri hose ndagushimiye. Igihe cyose urantega amatwi muri aka kanya, wumve ko mukunda. Nshimira cyane Christophe watweretse ibirori koko, ndamushimira cyane mbikuye ku mutima. Yatweretse ko ari umugabo koko, umugabo usumba abandi imbere yawe, umugabo uzatubyarira hungu na kobwa, umugabo twemera, umugabo tuzakunda, umugabo weretse mukecuru ko ari umugabo koko. Aho yari ahari yaramushimiye cyane, n'ubu ngubu aramukunda nawe ubwe. Basaza be baramugaragiye, turi ahangaha turagushima. Mukandayishimiye Christophe Donata, muri aka kanya ndabashimira cyane aho muri, mugubwe neza, muri abana bacu turabakunda cyane. Twishimira ko mwatubereye ababyeyi, mu nama nziza mwatugiriye, mu rukundo mwatweretse, umurava mwatugaragarije, ubufatanye mu gihe twari tubakeneye. Nibyo tubashimira muri aka kanya. Uyu mwanya tuba tuwufashe kugira ngo tubereke ko mwabanye natwe, mwaradukunze, turabakunda, mwabanye natwe. Gusa byabaye ngombwa ko Mukandayishimiye Christophe Donata atuvamo muri aka kanya. Gusa twishimira cyane ko ari mu maboko mazima, umugabo w'ibigango, umugabo ushyira mu gaciro, umugabo nishimira cyane, umugabo mfatiye umwanya nkamushimira koko. Yakoze byinshi bizima, yakoze byinshi byiza, abenshi ntibabitekereza, ariko ndamushimira.